Elisa Musa Idris, uhagarariye uyu muryango Direct Aid ku rwego rwa Afurika y'Iburasirazuba, nyakubahwa Abdoulaye Hussein, director cyangwa se umuyobozi wa Direct Aid hano mu Rwanda, nyakubahwa Deo Gracias, waje uhagarariye akarere kacu turimo uno munsi, akarere ka Gasabo, bayobozi mu rwego rw'akarere ka Gasabo, umuyobozi w'umurenge wacu umurenge wa Ndera, ndetse n'abayobozi bagiye butandukanye bahagarariye umutekano muri kano karere kacu, nongeye kandi kubasuhuza kandi bifuriza umunsi mwiza. Birumvikana sinakwibagirwa twe abagenerwabikorwa ndetse by'umwihariko abafatanyabikorwa, namwe mwongere munyemerere twiha amashimishi uyu munsi kuko twahageze. Amagambo ngiye kuvuga yakavuga mu buryo bubiri. Ubwa mbere reka mbanze nshimire uyu muryango ku buryo bwiza cyangwa se ku buryo bwategejwe kugira ngo ibashe gukomeza gutera intambwe ndetse no gufatikanya igikorwa cyiza igihugu cyategeza abaturage by'umwihariko kwiteza imbere mu buzima busanzwe. Igikorwa ubundi kiza gishimangira umurongo igihugu gifite ariwo dukunda gushyira mu cyo twita EDPRS. Uyu murongo imwe mu nkingi zibugize harimo